Imana ishimwe ubonye uvayo. Nyagasana, Imana ishimwe. Ugere ibanga mu gitondo Do. Akabuno. Hari ubuzima bubabaye, ariko rero buriya leta Nikwereka se? hari ibyaha. Wereka Komera, ikibuno. komera, komera, komera inshuti yanjye, kandi ni karibu mu buzima bwo hanze, ntacyo uzaba. Komera inshuti yanjye. Ngeze amahirwe, ngeze hafi y'iwanjye, umunaniro mfite. Oya, winanirwa gato, oya, winanirwa inshuti anda, ngwino tuzamuka, ariko fasha tugere hadere, mugeze mu rugo, ni hano haruguru gakuba mu mwanya wanjye, haguruka, ngwino nkugure akabyeri. Hari iriya myumbati ni iyanjye. Aha haba mukwawe se? Ncukurira umwumbati mekenye. Gakuru, reka, ntabwo ari mukwawe mzee, gakuba mu mwanya wanjye. Umugore isambu yarayigurishije, isambu yarayigurishije. Dore na ruriya rutoki rwaragiye ejo muri twara rusinge rwose. Sinakubwiye yuko hari umugabo w'umuveterineri waruguze hambere, dore utuye kuri kariya gasozi? Umugore? Reka, reka, umugore yarahariye hose, reka ndakakwanga, yarahariye pe. Wanjye. Umugore w'iwawe, narabisinye, nari mpari jyewe, ibyo nkubwira ni ukuri, ariko gakuba komera. Insina zanjye. Dore ikibi ni buriya buzima wari urimo, ariko ubwo uvuyemo irindi byose ubuzima burakomeza. Muzehe wanjye, uri inshuti yanjye, uri mu mwanya wanjye, haguruka. Aragurisha, barandika. Uko niko byagenze. Urasinya. Ariko ntabwo nari mbizi mu mwanya wowe. Gukomera inshuti yanjye, uri inshuti yanjye, ibintu ntibishakwa, uzashaka ibindi. Enda ngwino, we haguruka dutahe, ihangane umugore mwihorere, enda ngwino, haguruka. Barandika. Ngwino mu mwanya wanjye. Kandi reka nkwereke, dore ni ejo bundi, ejo bundi, ejo bundi uru rutoki rwagiye ejo bundi, urumva? Ese uragira ngo ngire isambu yarayigurishije umugore rwose, urumva? Ntabyo yakubwiye, ntabwo yagusanze kuri gereza ngo abikubwire. Barandika, urasinya. Ariko rero reka nkwereke ibintu None ngo ujye bishaka. kumpa inzoga. Wowe ubwawe si ubuzima bwawe, ihangane mu mwanya wanjye, mbabarira rwose, ngwino twiyunge bazi, ngwino nkwakire hariya haruguru bazi. Narize nkugire, nari bugire gute wowe inshuti Uzi yanjye? n'ibindi. Enda ngwino, ihangane, komera. Njye ndumva nasubirayo. Oya, mfasha rwose tusa, oya, wisubirayo, wirwana rwose, mbabarira rwose, ndakwinginze inshuti yawe, enda ngwino, enda ngwino tuzamuke. Yewe, ubuzima burakomeza, iyi sambu yawe rero byararangiye, byararangiye, komera, umugore yarayigurishije, ariko ayigurisha, dore n'urutoki yararugurishije, urumva? Ariko ngwino twizamukire nk'inshuti yawe, mbabarira mu mwanya wanjye, ibintu ntibishaka. Urasinya. Nyumvira nk'inshuti yanjye rwose. Aragurisha, urasinya. Nyumvira nk'inshuti yanjye, nuko byagenze, ariko ibintu tuzagutera inkunga, tuzagutera inkunga. Aragurisha, urasinya. Tuzagushyigikira, genda. Imyumbati yanjye nasize. Oya, ndumva nasubirayo, ndumva nasubirayo. Umbwira. Ibyo nakubwiraga rero, ibintu ntibishakwa, ariko uzabona ibintu ku myumbati dore barakubwira, dore banywanyi bawe. Nikoze muraho. Gahoro gahoro, wabonye mbega ko Namubonye. Dore kuba ko yarafunga arataye mvuye gusanganira. Wuu, Imana ishimwe. Ariko yarisi Muraho gako. umugore yamuririye masaza yagize gute? None se Ubwo nje nkurura yaranyimitaye. Uzi ukuntu twishimye? Ngwino nukuri, ngwino pe. Ngwino komera, Ngwino komera pe, ngwino. Ngwino mu mwanya. Ngwino, ngwino, ngwino mu muryango. Akira dutahe. Imyumbati yanjye Oya. iri muri iki gifu cyawe. Imyumbati uzashaka. Amateke yanjye ari muri iki gifu cyawe. Enda ngwino dutahe rwose. Ngwino tugende. Mubyihorere. Uzashaka ibindi Dutahe ibintu kandi ntibishakwa. uzabishaka Mariza we. Waza. Nagira ngo nkubaze, Matiyasi wazafungurwa ryari ngo twitegure kurya inyama nk'izi ngizi? Mwebwe murumva izi nyama zitarya? Nawe bazamufungura, ibi bintu biraryoshye. Si byiza? Tujye duhora. Ikirori ni cyiza, biraryoshye. Ahubwo natubwire ko umuntu bari kumwe nta kintu nta nkuru yaguhaye ngo nawe azaza ejo dukomeze twirire. Ibintu biraryoshye pe, ni neza. Hohotera umugore dore none bamenye uramenye udasubiranye. Munyumvira mafane umufiteho uruhare. Ndagira ngo ujye umuganiriza neza umubwire amakuru ya hariya utamwishyuza bimwe by'imyumbati yawe. Ahubwo mumbwire. Utamubaza amasambu n'imyumbati none se wari waramuzigiye. Ntacyo ubwo avuze mafame atavuze mavashe. Si ko inyama zirikoze. Amahoro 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 amahoro. Aho. Inkoni ku kibuno, amabuno yarahiye. Ariko arabaza imyumbati, arabaza amateke, arabaza nkamubwira ahantu uvuye wowe akanya urahibagiwe. Ibintu byose burya kubaho no kuganira. Mudufashe mudufashe tuko tarabyumva neza. Ubundi baguhe. Wenda ibyo kurya ngewe burya ntabwo biba bikenewe cyane. Niko se gakoma kuri kisha. Abishaka kuba mu. Yewe. Ariko niba hari harya simbeze wagira hano birahenda. Bireke. Kuba yarahindutse ariko. Buriya rwose yarahindutse. Gukuramo inkweto. Reka ariko twumva amakuru. Wamubonye. Gukuramo inkweto. Kuba utambaye inkweto, kuba utambaye isogisi, Vugisha ukuri. kuba utambaye ikariso. Shari umva none. Ariko ubu uri umugororwa. Ubundi ukambara umwenda. Yananutse yabaye igikara. Kwerekana. Tukuri hafi. Cyakora murakoze cyane. Genda ushake aho kazazira umuzane hano asuhuze muzehe. Kanjye kumureba ariko ndahaza aho ari. Gusa ntabwo yazi ko papa we yaje. Gira vuba vuba aza muzehe. Gira vuba. Hende. Sinabivugaga ariko icyo mbaza ni iki? Bivuge. Ariko se avuga njye kuvuga idahera vuba. Ndavuze ngo kandi ese kigiye kuryoha. Sinabivuze. Niko kimo. Sinabivugaga. Ntibagira ngo barabeshya. Aho kazaza ni Si umwana, si umwana. Bivuge cyane. Izinga igiye kuvamo imyibano. Yewe. Uramuzi wowe. Uramuzi wowe. Uramuzira. Aricyo ntumvise neza hano. Sinabivugaga. Umva. Silence. Ariko se mwaba. Sinabivuga ngo narakima. Muceceke nyamuneka. Hano ni iwanjye. Hari ijambo numvise. Ngo aho kazazira. Umuyobozi wese uramwana. Yafunze akibagirwa abana be. Umwana rwose. Yego gereza ni. Ariko yibagiwe abana. Bwira aho kazazira. Kazazira abaye kazazira. Biraje bijya ahagaragara. Ahubwo agahuru k'imbwa. Agahuru k'imbwa. Ahubwo agahuru k'imbwa kawe. Imigeri yawe wowe. Ndabakubita abantu. Ubundi baratinya icyo bavuga. Ariko jya wihangana. Dore uko kindora. Wayihangana ariko. Ugeze imyumbati uragurisha, amasambu uragurisha, amateke uragurisha. Narabikugemura. Noneho segura n'abagabo kugira ngo muhahire. Utaho kazazira kukaje se wakagize uti. Oya, humura rwose, nta kintu nakubwira. Ariko imyumbati yanjye, amateke yanjye ndayareba, ndakureba nkayakubonamo. Oya, umva, nabigurishije Amateke ngira ngo yanjye. Umwana nkugemurire, turakuburana rero. Se avoka twamwishyuye angahe? Uzi ko twamuhaye miliyoni yanyishije inshuro ebyiri? Ni ukuri. Umva, kubwije ukuri kumvuye ku mutima, kumvuye mu mbaraga, urukundo rwanjye nawe ndarusibye. Oya, ariko wakwihanganye koko. Aho kazazira. Urakomeje se? Uko naje se wangize uti? Nta n'isoni se ubundi? Kari hehe? Kari hehe? Agakise, ariko wagabanyije umujinya, uragira ngo usubire muri gereza koko, kuba n'imitungo Kari yacu he? yose.